nje mfukamye rero ndi kujya kureba bango bitanye n'imitwe ibiri y'abantu imitwe imitwe nyama oya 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 imitwe y'abantu nyabantu twibe y'abantu biri igitsina gore umwe arafite plante undi afite menshi no no tuva kora ari kuva mbere ngo ashobora kuba ari umunyama tavuga ati wa muntu akora muri saro tudemishushanye ajya sukisha dere ngibi gira ngo akora mu bya saro ariko umutima ukaba ngo ukora wumve umva umutima urandiye nubwo buranyishye ndabiterura ya mitwe yombi nayiterura iterekana nkajya nkoraho ye numva n'abantu bahoze mu gihe tugeze uko nakagiye twaze dusanga inzu ari icyondo yahindutse icyondo barambwira ati uri umusazi cyangwa ndavuga ati ntabwo ni umusazi ngiye hano mavuye hari inzu igipangu cyiza harimo n'inzu nini rwose ntabwo nzani iyo nzu igiye rero wayibonye wayibonye tugiye nayibonye watarata ariko rebwe mu gihe umusazi nanjye igipangu nakibonye igipangu cyiza cyane ntabwo nigeze ndiri mu kantu igipangu cyiza cyane nakibonye ati hubwo abantu bantu ntabava kuzima ko ntiwambwira ukuntu inzu ihinduka icyondo yari inzu y'umutamenwa nagiye mbona n'abagabo batagira ibitsina barwaye ibirwara byinshi uvuze ngo umugabo utagira batagira ibitsina ngiye kubona numva ikintu giturutse hano inyuma ya diva kinkozeho hano noneho mpita nkebuka gikebuka nsanga n'inzoka mbona ni inzoka nini wambaza ngo inzoka nini inzoka nini ifite amaso areba nk'ay'abantu noneho nyibonye ubundi mu mateka nzi ko nta nzoka igenda ku isima nta nzoka igenda ku makaro inzoka yaragendaga genda mbona irazamutse mba ndikanze nigera ku ruhande mbye nagiye ku ruhande afata isheri w'umurira ubona umuntu arambwira ati isheri tinakubwiye ngo umuntu ubisange mu rugo umusuhuze uyu niwe muntu rero musome musome hariya ku itama niba nareba itama ry'inzoka hari inzoka igira itama ko musomana we dore ko dusomana rekarekareka nsome inzoka uri aho ngaho kuki se watamwe ngo usome rombona yitwara na diriri nawe ati ni gute watamwe ngo usome ukamwe ngo nsome inzoka bwashere ngo ngomba kubanza gusoma buriya ni umuntu kubona ko nsoma nyine nakwiye ko nzakugira umugore uzaba wanjye ibi byose ni ibyawe ni ibintu byabayeho cyangwa ni inzozi uri kutubwira waroze ngiye ni ibintu byambayeho mu rwanda nyine mu buraya mu buraya nyine mu buraya byambayeho Kira dutegereje mwijuru kizicarwamo n'abatowe na Yesu Pangu Sofia turagukunda club niwe yarihagazeho club niwe abantu bari coach wabo urabona bizagenda ute tvati wapi nje nago ibintu mbonye mukorera abari nago nabikemera abandi barabajyana sigara gutyo Sophie ibintu uvuze umugane wa wandi wabisubiramo hari umuntu w'umuganga aho w'umuganga ushinzwe gukuramo matrice mezi matrice bayikuramo bate kina bonaga nyine tse baganga bafite nyine kwashyira gatanda gutyo kaba bafite uko babigenza nkabona baraje kavuga ati sha barabindangirije akoze iki se kaba ati nyine matrice bayivanyemo se ntago upfuye trekareka Yenga girango wenda ni nibindi bindi sinarinze byari byena bifataga gutyo ngo matrice bayikubiyemo ngiye kuvugana mugabe ati mugaje ntabwo nabyemera vuka gutyo ndi ikinyendaro sinakwemera ko ubinkorera tayije bitatsoka mukomanira kandi nisubwo wenda hari ibintu wenda winjiramo kavuga ati barankingiye ati barabikoze umukobwa mwabaga muhagararanye hano akagenda na muganga akagaruka ubona agenda neza se ubije abanaga ari kuzanye na cumbagira cumbagira nyine ubwo hari imiti yatega bahereza yo kunywa kugira nyine bakire bazagende kuba bamaze nk'ukwezi bibona kugenda kurumva rero club itadutandukana gutyo barambwira ngo rero suko yatwara gukunda biraba mu gihugu kirimo amategeko kirimo ubuyobozi eh birahari byinshi ubuse uravuga ngo birahari eh buriya nta mu bantu ni aburu runtu kandi cyo kimutagiye kurega abo bantu
twaragice se ko twabaga twibere muri business zacu n'abantu umwanya wo kujya kurega matrice bakayikuramo ubuntu se se no bari gutanga amafaranga nabo bagomba kuyagwaho aka nayo wenda bahaye bazikuyemo nabo bise kina ko nabyanze kiba tagukurikiranye no bamenye ko umenye amabanga yabo ubiryore narabye aho ngana kinago arafite imbaraga mbi yibaza gukurikirana baza kuba afite imbaraga mbi bari kumwikirana kuba ari kugira urwa kuri ubarege muri leta kuko icyo ni cyaje gikomeye ntago ntabwenyera afite bwo kubireka nibere mu bintu by'ibiguruka gusa numva ashaka kuba nyine umuntu uri superstar nta bindi nari nkurikiye ubwo ubyanze byemeye ubwo ibyo nibyo leta imaze iminsi ivuga bya human trafficking abantu bari gucuruza abantu babana Alada bwo urumba nyine baje kugenda baransiga bava ngo basi genda abandi barabajyanye ngenda sigara guruba ko nabwo namvuye mu kindi kika bitansubira rero nabwo tujya muri ati mureza yababarara tujye gukora akazi kacu rero guruba nayo imaze gucyana no birenzeho ndi wajya kuba umumasuzi uri internationale fuke ngo buracyari cakarafu kareka bibisa ngo uhere ku rwa rugere ku musatsi ari amabara urwa rugoma kwa rusa n'umusatsi ni Helena risa ni muri make wambara ibintu biri kombi bijyanye nuko rero tayo kumwe ati bebe rero gahunda yatangiye cyakora byarababaje nyine ndavuga ati seruge ko abantu bo ku isi nta rukundo bagira twarabikubwiye ku isi nta muntu ugukunda waragiye ubabwira ukuntu abandi bana bakuye mu matrice ndavuga ati shamane abandi babatwe matrice babajyanye ngenda sigaye bebe bihorere ndabuke ko ku isi nta muntu ugukunda kandi icyo cyagiye cyumvikanisha ko ntawe ugukunda koko nayibaze kuba ngo babanga kubajyana bafite matrice ngo ejo batabateragura mada bikabagora ukazabyara bigatuma usubira hasi club ikongera igacupira abasha ngo ruri superstar nyine uzamuke rero mushano kusanga atari ikibazo cyo gukomeza kujya kuri none se abantu ingezo ukomeza kubabona ntabwo nongeye kubabona bajya muri ibihugu by'abarabu njya numva bajya bakabacuruza bahinduka indaya kuko nyine urabona twaje kugera tujya muri iyo timu dutangiye gukora nanjye gutangira uburaya noneho neza nkaza nko kwa manu nari nzi ko bihunze nawe wisangiye basaza bawe bahita bawe gushyiramo ndabona twarabanaga nuko nari umasuzi twarabanaga bo bari barandetse avuga ati reka bebi abanza yitinga agere hejuru yumva ukuntu ibiryo biryoha noneho mu gihe tugarukanye bavuga ati rero ubu ngubu tugiye gutanya diru umugabo muzayamujyana ujye turabura nkaza nk'urugero nkaza nkano kwa manu nkinjiramo nagomba kuba afite amafaranga nitwaje kuko akabari benshi bari banzi bishari banzi naragira ngo ati reka bisabwa yinjye ati karibu karibu ntabwo bambwira ngo subira inyuma kuko buryo umaze kumenyekana ubumenyekanye inkata nicara nko kuri kontwari inkata numa nk'akantu njye kubona nkabanza nkaguhera ku kirenge nkavuga ati uyu muntu afite amafaranga ya naya afite ubushobozi bunubu twagerana mu nzira uteze nabaga nagupimye neza namenye ubushobozi ufite uko bungana turi nko mu nzira nkatangwa mpamagara cyangwa tanoreza message nkavuga ati tugeze aha turi hano Kacyiru imodoka ifite plaque iyi n'iyi bizamuke muratubona bagahita bavuga bagahita bafata nabo imodoka nabo bagahita batega taxi voiture babajura dukorana bamara kuyitega noneho bakaza ya modoka yabo igahita yitambika iyacu bamara kwitambika wowe urubantu wajya kugonga umuntu ubona ukwitambitse uhita uparika ugahita ugabanya vitesse kuba aterekane bimwe natambuke bagahita bavamo bagahita baza ahita gufatiraho icyuma bamara kumufatiraho icyuma noneho bagahita bavuga ati mbese urashaka iki ati ibyo ufite byose njyewe bahitaga baza bakamfata bakanzirika akantu ku maso ko kujijisha yuko nanjye bantwaye bakanjyana inyuma bamara kunyeza iyo bajya undi bagasigara bamunigagura bamusaka ngo bateye ibyuma nuko cyarangiza bakaza fata imodoka yahita twitahira wabona ntitugiranye twe tugiye
tuba muri ubwo buzima bagabo niwe wabitereteraga mu kabari kugira ngo ubone babo muri bwambure nyine urumva ko nimba navuye kwa mirimo cyakwa manu natanya njya oxygene ko twibye umwe ntanjye oxygene ngatamindura imyenda nayo ngatanza kuri kontwari narihinduraga nkuru nyarufu nimba nambaye perike mukaye ngatarambara prank igera ku kibuno namara kuva najya mu gikari cyo kwa rubangura ngahita mvuga ati iyi plante atashaka kuriye kinyikora nyine indi modeli kugira ngo hatagira umuntu rumenya ko yambonye kugira ngo ngende niba abantu benshi kuburyo mwijoro rimwe ushobora guhindura umusatsi gatatu na kane na gatanu kuko nararaga nzenguruka iyi Kigali yose ngayizenguruka byaje kugira ngo mukayabona narayabonaga kuki we batago ntawe mwawe uyobera gahongo yobere nko ku musirikare musirikare aya basirikare benyine warabibaga ukabiba amafaranga bavuye nk'Darfur hakubiri ndazi bazigira umutima zidatinye n'imbunda ndagwa nje nari meze nkabo kera bagafite imiti nisize karabaye uyikuye hese kandi nari hawo nabagande so wayisize uyi kunabyo wambwiye yebwo urumva nyine nyinjye muri ubwo buraya nase mura nabwo n'umukobwa ari umugande kazi nawe arankunda abati kubyina neza uteye neza ati ikintu ngiye gukorera ngiye guhereza akantu kazatumura ibiryo imyaka myinshi ngira ngo naga souvenir yindi ngira ngo nakaza giye kuma mbona nzaniye akantu k'agati agati gasanzwe sinapfuka niyo kubona na agati gakingi agati nk'igiti se cyangwa igiti gisanzwe mbona rakaza arambwira ati kano kantu ugiye ugashyira kuri ryinyo n'ugiye seka kagiye kaba kari kuri ryinyo Kuruma byeri kari ku ryinyo birima kiri ryinyo byaje ugakuramo ari uko umuntu mutandukanye kugira ngo ari kuryo twavugana ubuse kuri kwasamaga nyine ntabwo ari kubimenya kije ntabwo nasamaga nakweregaga amenyo make nibwo atsika nyine uko uzi neza ko haraka natsibyemo ngane mwumwijigo nkagashyiramo ngaseka gake batse guseka witonze kandi hari byo najundetse Ee muna kagiranga na masoni uraseka gake. Baze gake kare cyo rajunditse mindane. Okay, twa ni nanya muhona n'umuntu tuvugana na asama. Asama ye. Asama ndebe. Akira brosa ndana kurogata twanze vu. Noneho na mereza ni n'undi. Yagira ngo ugushyira mu mavuta. Wo mavuta wari ukaze kuruta uwo ngwo mu kanwa. Ko nabarokore baragwaga. Afite Bible. Nguki aho numvise ibintu uvuze n'abarokore baragwaga bafite bible kangwa agiye gusenga mu byumba bya nijoro kagucyara bibira yakataje ariko afite amaso yo gukebakeba kubona urita mucyara kurebye arakurebye ari ahantu buriya abazimu babagufashe abari benshi kuko uwo muntu uri kureba naguse imbaraga zimukoreramo zimutumye wowe umutumbira cyane umuhanze yijije kwa kumuhanga amaso badayimana agenda gukurura abajye mu bitekerezo bwe ati wamubonye si icyuki si mwiza none si bubaza izina nawe ndiwite kuri icyo gitabo ufite icyo ni igitabo gisanzwe nk'abandi urumva penshi ko na turahuye ati baby ti imana nyine irashaka ko ukizwa ati nyizwe bikarangira tukase iyo mwiroge ati twagiye kandi yari yarafite bibiliya ngiye gusenga ari no kumbwiriza washa Wewe wewe nzanyambiriza rero kuri YouTube ntago Ah gashana we nari nkubonye nka kugirira impuwe mvuga nti rwose uyu mwana ararushyereka mubwire Yesu Ubwire Yesu kumpa imbaraga zindimo ziri gupeziza uko nta gushyitse Eh hari abantu rero Yesu wabigenzaga gutokonga izo imbaraga zimfata Nyine uruba ko aragafite akantu mu kanwa Nagafite nibyo nisize Genesis byarakururaga n'isubyo busigaga nta mitongero buyani yari umuti gusa n'isigaga nyine mu mavuta namara kuwisiga rero bivuga ngo wowe umusaza musore uruhinja wari ukwiriye kundeba kandreba kandi ukanankunda buri macyari afite igikundiro nyine cy'abadayimoni
abenshi baragifite hari n'abantu bujya mwicara kwa atubiri rwose ngira igikundiro cy'incumu z'abantu bana ntagari igikundiro cy'ambere n'igisuzuguro kuko ntago umuntu muzima wiyubashye akabaye uteretwa no umuhisi n'umugenzi muri wese ni igisuzuguro ni ibintu by'ikundiro cy'abadayimoni yego cyereka tuwarete rusange nizo zijya mu numbonetse wese kandi ni buri umuntu wiyubashye uvuga ngo abantu baragukunda amayobozi kagukunda no kumeze nka tuwarete nyine kuko ahantu hiyubashye biro yiyubashye ntabwo umuntu wese yinjiramo uko ayiboneye rero dukurikije ushobora kuba wibwira ko ngongo ngo imana ngo size igikundiro ngaho abagore bose abakobwa byose bipfuye amatwi byose nuko yashyize ngo ibyo rwose ubwo azasenga abadahimoni baramwatatse wowe iyo wisigaga amavuta wabaga ugambiriye iki gene amavuta cyo nari ngambiriye ntabwo nari nemereye gutaha nakoze kandi nageze ku isete utabonye umugabo kandi ntabwo intego yose yari uvangwa no gusambana reka tugomba kubona amafaranga igihe cyose ageze ku isete niyo nabaga nta wisize n'ubundi nayacyuraga kuko n'ubundi abadayimoni bangendagaho bari benshi tugomba kujya bati yahageze shadari nguye tucaho noneho nkanakwiba nta n'ikintu kinabaye arabona agenda nkiba ngakwiba tugeze mu rugo namara twamara gusinzira ntakiraba nkahita mfata inzu yose nkayisahura nkijyana kazakanga usanga uri uryamye hasi kuri tapi ni matera ukayitwara ute cyangwa twara televiziyo yigute muri bage cyangwa kishashi bya binini za DVD na dekoderi niyenda nkaguhima ngafata inkweto n'imyenda byose ibintu n'amagikapu babijyana kabuga tuma karetasi nawe zihangane agura iyindi buri make ndana discipline zigira urumva nakoraga ibintu bibi byinshi kubera iki ndazi meza nk'izigira urukundo rwinshi uzi ke yazazo ntabwo ari urukundo nyine mugihura ni kondisiyo ubundi bigisha kuko urumva ko nangiye mu ndi muto nta n'umuntu tuziranye urumva ko nasemura n'indaya nkuru iramwe ngo nagukunze ngwino nguhereze agasuvenir urumva urumva ko muri make yarantaye mu biryo ubwo ko yarankunze aranyigisha ati rero kano kantu nyine yabwe ari uko n'amavuta ugomba kwise muri make kwigisha uko ugomba gufata umugabo n'imyambaro ugomba kwambara mbese yinjiye wamubwira gute bitandukanye n'uko yagera mu rugo rwe urumva ko nimba ageze mu rugo akazi wawashe kukugarura indaya we afite amagambo meza aryaryate mu gutwi kumva kaje amabwira tisheri wanjye ntakajya ambwira ugasanga uri gutegura ibintu umugore adategura kandi abitegura mu wamuhaye n'ubundi kubera wabimuhaye hari n'igihe navuga ati araza kunkubira ndetse ndaje none byashyiraho umwanya ugahita ubona hari indi n'imyambaro yari yambaye aranahinduye arahinduye n'imyambaro ukabona kuje imbere yahinduye indi myambaro ntibagire ukabona umuntu ukamubonamo babiri nyine bisunga bikagufata butangira kumwenyura ntarikira yakubwira nk'iyo wafataga nk'umurokore nk'uwo wari wigiye gusenga wabaga wumva nta n'isoni ufite zikize ko nabaga ndi gukorera nyine amafaranga niwe akayaguha se yarayamaga ariko ntabwo uretse gato mbanze mbitekerezaho ubwo ubu umurokore ntabwo akora ibyaha ahubwo abigwamo uyu muntu we ugiye no kubigura noneho hakiguyemo nkunka navuye mu rugo nzi ko ngiye gusenga nkagaruka mbere umugore ntabikoze bibaho cyane impamvu cyane nakubwiye ngo baderera babaho kandi iki cyarangaje bari mu nzu y'imana niho bimukiye ngo twavumbuye ngo bari abo hanze ngo ni abanyamahanga bahise bizira mu nzu y'imana bavuga ati reka ntacyo twaba natwe abana b'imana tubafate hafi duhimbazanye turirimbane tubwirizanye duhanurane dukubiye iyo myaka ko numva wakiri mutoya wari utarabyara na rimwe kereka iyi ntarajya no muri ya minsi y'abakobwa karabaye wari satani none ntabwo ari satani ni kuri ari intege nawe wari uri umwana utarajya no mu mihango ukora ibyo bintu byose none si ubwo wakuragamo ibyishimo wabaga ugambira iki ntabyo yari ukugira nyine ngo nimare siteresi z'ababyeyi z'ubuzima bubi numva ko nyine ishaka kwimerera neza gusa nta bindi naringamije waje kubyara ku myaka ngo 17 nuko nyine naje kugeraho noneho
ndibwa burane kubiza kubukora nababajura tugenda abankubise utunyundo abone ibyuma abongatisha nzembe muri macyo ubugome bugenda bugwira ubugome buragwira aho mbona umuntu ngavuga ati byibyo bankwishuka kurangiza bitewe n'ibyo bagukoreye gute se we yabo kugira ngo ujye kukata umuntu wabo umuzirije iki ase gorera nk'umuntu arakuruta ndayeri ni mukuru niwera ntiwamubwiye imyaka ufite wabonye ukuntu ungana ageze ngo uri mukuru none mura numvikanye igiciro nta nakwishyuye kandi yikijije indwara yari afite yakize ngize akazane sababu wateye gusuzugura uko ungana nawe ahita gukora mu bubiko nagenda nagashakoshe ntanirwanaho tankubaga cyangwa ntagukubita nk'inyundo yo ku munwa hano izabona abagabo benshi ndikorakora umugabo ntamenye agira benshi hari aho bakubita amavide hari naho bakubita inyundo ukayakura bavuga ati ntacyo amafaranga uzajya nuyikirisha amemenyo bigahita birangira muri make abapfuye ni benshi n'abamugaye ni benshi simbazi cyakora imana yarambabariye ibyo byose sinkibikora iyo uvuze ngo abapfuye ushatse kuba ko harimo n'abo wishe bivuga kwica nyine bwo urumva niba uteye umuntu icyuma ntago umusiga ntago umenya niba apfuye cyangwa niba akiriho icyuma nyacyuma se ni cya cyuma nakigendanaga none si ubwo ariko uzi ko ibi bintu ibyo byaha bidasaza n'uyu munsi babigufungira ufunga se hari ibyo ngikora byarabaye ntago bigeze banabimenya urumva ariko byarabaga kuko hari igihe ryajya gukurwa ngo bateye umuntu icyuma ntiwamenya arinde se urumva wenda uyu munsi leta kubera buri gihe barakirita bajya mu gisirikare no mu gipolisi tukaba dufite abashinzwe umutekano benshi n'inkeragutabara n'iki bigenda bigabanuka ariko kuko hari imyaka byabayeho bikabije hari imyaka byabayeho n'igitsina gore kirabikora ukakimutera ugahita ugera iwawe ati ntacyo nawe upfe kandi wabaga umuteye icyuma kirimo kanseri uvuga ati kanseri ndayiguhaye nawe ntacyo uzamarira umugore wawe nawe ntacyo uzamarira umwana wawe mupfuye gusa ko yanze kukwishyura azi ubu nta mugani aba yangira kukwishyura urabona ko nawe akwishyuye ubuzima ntiyagusuzuguye ntiyagusuzuguye kandi babaga ari abantu biyubashye tujya hamwe n'abantu bakiri babaga ari abantu biyubashye kubona n'umuntu w'umupapa rwose wiyubashye tuvuga ngo ni imbobore kugasanga ateye kuzana bimwe bya sababu kuvuga ati saba ukamwihorera kuvuga ati bitewe n'icyo nibitseho ntaje nkwereka ibitendo nuko nyine nkubwiye gufata koko nkubwiye gufata ukimuteye akakurusha imbaraga reka reka naramutangaga abo bademoni waje kubyara ute ubwo niho nanjye kugera ubwo naje kuba muri ubwo buzima muri ubwo buraya murabona ibintu byinshi byimpura n'abasore bari bavuye ngira ngo bavuye ku Gisenyi bari bambaye imyenda isa hari amapantaro yajyaga baganditseho welasoni ifite n'ibipira byabyo binini by'ibibigi by'ibisitari n'ibishenete bigera hano ukunda bati abatipe nta mafaranga bamena byatimba atimba indwara z'ikiza bati abatipe bafite amafaranga none abatipe ndavuga ati cyangwa ibikunda niba atari abanyagisenyi bavuye nka za South Africa kuko aba South Africa nabo bakunda kwambara amabiringibiringi n'ibisheneti bigera by'ibisitari ndabareba kumbe uko ni kubareba nabo bambonye umwe ahita abwira undi wundi ngo uriya mukobwa umubwire umwe yavuze urunyarwanda numva umwe arahamagara ahita ambwira ngo twagufirinze ntunambwiye kufiringa rwose sinzi icyongereza bitavuga ngo nanjye ngo nanjye nabakunze urumva ndamutanga tuvuga ati nabakunze tuvuga ati none dushakira andi mabebi ateye nkawe nimara kubishaka uyatuzane dushaka umutumara siteresi tumaze igihe kinini turi mu kazi tuviye isafari nawe tugira ngo nyine bitaniga kuvuga ati kubyina ndabamara siteresi nshaka kubyo kimbyina ngo ariyo bwabaga siteresi ziri bushire cyane nabegera mbaganiriza amagambo y'ubugoryi bwinshi ariko mare siteresi turagenda badushyira mu modoka turi abakobwa batanu n'abasore bari batanu tumaze kugenda imodoka yajyamo abantu icumi bimeze
imodoka imizi itagiyemo abantu 10 yari imodoka twese twagiyemo twese tumara tugiyemo yari nijoro rivatiri mbara tugiyemo turi abantu 10 rivatiri abasore batanu natwe bakobwa batanu tujyemo turi 10 tukirwamo kandi nababyizundi ntabwo twabyigaraga twikije neza noneho turagenda tugezeyo tubona hari igipangu cyiza cy'umutamenwa tugatahana we siko tugeze hano cyangwa tugeze muri Nyarutarama andatiri atirekareka tukareba ariko nkabona twaciye inzira ijya Nyamirambo abaragari Nyamirambo twaciye ndabazamuka ndavuga ati sawa kigenere ntabwo yari nidureze cyane ariko umuntu ngo yabanywe agasamusamu gatuma atekereza kunywa agasamusamu nyine gatuma atekereza bashe kwikontrola ndabareba ndi batishaje umunsi ndi babatipe hano we ndabiba mwa basore mwe kumbe ndi kubabara nabo bari kumbara tugeze mu nzira rero dusanga ni ikizu kinini kinini cyane frate zari zitaraza nonese hari urufrate kinini gikuta n'igitoya frate yari urukuta rwose gikuta kinini barangiye ntamaze tedire bya televiziyo we televiziyo bayimeze kuri iyi kumane kuba nta basirimu nta ne birimo nta na sheze nta na gasuta bre byiza gateretsemo se mitano ni baraguza dore ko nari ndakunda kukubaza mitambaza none se bro none urabona turi bwice turatuguma duhagarare ngo baby ngo nago tuje kwicara ngo tuje gukora icyabazanye ndivate sawa basi ndivate kuri imiziki iri bukubitirwe mu mucyumba tubyinire muri salon nani bizirimo niko nase mbyimagine giye kubona mbona buri mutipe n'umukobwa we byari fite ibyumba byinshi byinshi bari nyine kuna ku muntu wibaka kuba gukuntu gikona ko nagiye mu cyumba akona ndagiye mu cyumba akona ndagiye mu kindi uruzuru nini ukuri cyumba kiri ya ruguru kiri kiri ahirya burwange nasigaye hafi ya salon buryo uri kibamba burana bya kibamba yakora mbona wa musore tukigera mu cyumba ndicara ku buriri ndagenzura ndareba neza ndeba mashini yari ari computer ndayitegereza iri ku gasutable k'ikirahure narakarebaga mbona harateretse n'agakombe nagakoze mu ideshi ya zahabu mbona hari n'impeta ya zahabu ndabyitegereza byose ndi kujya mbireba kuki uvuze ngo wakoze mu ideshi ya zahabu n'agakoze muri zahabu biratandukanye hanyine hari ibintu bakora mu ideshi urabire ko bimenye njye nazi ko ndayizi zahabu umwazanda njye aha niba nanjye nkajya kureba uko nisa cyane yatunganyijwe n'itaratunganywa nibuze nkazimenye wazasanga yatunganyijwe ishaka kureba uzajya wabikorera hehe naraho mu gise hari n'amashinete bahari rwose ya zahabu kuvuga ati ishe yenete ni ya zahabu okay inspiri cyangwa nzajya mu birombe bacukura amazi noneho utangira kubara ibyo ugiye guterura mbanteruye ya meta ndavuga ati je nzajya na Nyarugenge kigira umwana nambaye ipantaro mpita yo kwita mu karyamari twadufuka mu gira hano ku ipantaro tanga ijombamo ndavuga ati amafaranga yaje ndiyabonye yo kurya burinda ntabwo zigenzwa na kamwe mutaravugana ibintu byinshi mitura yitwaye urumva yageze nyine twageze muri chambre yahitaga ngo agiye muri douche agiye muri douche ntaramaze mu isaha yose mbara ari koga sinzi ibyo yakoraga nuko ndatangira ndasaka ya meta ndayibika mbagumeje gusaka ndazenguruka ndareba ndabwira ati ngiye guhera he cyo ku gitanda ndareba gitanda ndazenguruka ukuntu gitanda ari cyo gifite mu hasi ruguru ku mutwe harimo agatiriwari bankuru ya gatiriwari nkajyana ku nzu bitankubitanamo na masike masike baraga imeze nka kasike nyine y'abamotari ariko mu hagati arimo icyuma ari n'akaboto kari ku ruhande iyi masike ndayireba nanda nayigera ku mutwe ati sibakije ati po ashobora kuba umuntu abaga inka ariyo bicisha inka nyisubizayo ndi kwishakira amafaranga kuruma ko yambaye imyenda ndi guhiganwa y'amafaranga yatsimbye kandi twarinjiranye sigeze mbona ko arahantu mba nkuyeho matera nyikuraho matera mpita nkubitane n'icyuma nacyo kirekire kiri mu munuza mbari mu rwubati
nzankota za kera amazizi eh mbara nimwe nakirimo ndishinguzamo iko mbara kiramyashe ego akuye umuntu n'umunyama cyangwa forupfuye ruma tabati umuntu n'umunyama ariko se baraza kunyica nabo nabidakunze akoresha kino cyuma ate po mvu mutima nabo nagari wari bwice tibira niko yicinga nyine yakubisera iriya ira maske bikanga itacyihesha n'icyuma inkinga itipfa giye bitabishya muri logique y'inka ndakomeza nasaka mujye ni gusaka suzukuna manutse ndapfuka baravuga atarigiye basiribateri bagira utuntu munsi igitanda abarimo nk'akantu nk'ikarito anaga mutundu twinshi ubicere bidafite umaro ndakatirika njye kureba ko nakiri kirimo giye mfukamye rundi kujya kureba ngo bitanye n'imitwe ibiri y'abantu imitwe imitwe nyama oyaho yaho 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 imitwe y'abantu nyabantu twibe imiti y'abantu ibiri igitsina gore umwe arafite plante undi afite menshi noneho tuva ko ari kuvambere ngo ashobora kuba ari umunyama tavuga tepe wa mona akora muri salon tudemishushanye ajyasukisha dere ngibi gira ngo akora mu bya salon ariko umutima ukaba ngo ukora wumve umutima urandiye nubwo buranyishye ndabitero ya mitwe yombi nayiterura iterekana nkajya nkoraho ye numva n'abantu bahoze bahoze ariko nako baciwe vuba ko nabanaga n'amazi aho kuri sima ahari babonye numva bwa buranyishye mutegisubizamo gahoro bitasubira nicara ku buriri ngibona ese ngira ubwoba sinongeye kongera gusaka ndasavuga ati aha ya maske barayicisha ku mutwe ibyanga n'indwana antere icyuma bitajya mu bare w'abantu yewe ndanuvu bwa buranyishye giye ko nabona wa musore agarutse yahindutse jisho ryatukuye cyabaye gishirira urabona hari amatara akunze kwa muri mahoteli afite ubuntu bw'ubushumi bw'ubudodo inabo niko yari afite urumva ko umuntu akunize ntiwapfa ukabona mbona araje ahita akazimya ndamubwira ati se kuki uzimije itara arabango nduba ndashaka kureba mu rumuri ndabatiwe ya aramwe ngo ngaho kuramo nkuramo se ko wabwiye ngo ngiye kumara stress ibitwe twabivuganye aramwe ati kuramo ati sasa arimo ngiye kuramo mbanze uyame imbere ahita yamereza mu mayero amereza ibihumbi ijana mayero ahita yamereza ibihumbi ijana mbitewe kwita ku mufuka yakubise ku mufuka aramwe ati gira vuba kuburamo ariko umutima uri kudiyanga avuga ati nababonye mwa bantu nuko mbatende se numva umutima uri kundya numva umutima uri kundya gira vuba niba atese kuri kuforosa cyane ngo ni kandi ngo uzimye iryo rumuri nkabona ko ndwanya mbwira ngo uzimye iryo rumuri bati rero wintinye sindabyara ndacyari umukobwa urabona hari inenge afite niba afite n'inkuvu nawe wayigira niba uri umusore nka n'umukobwa ufite ikihe kibazo kumuntu ukuntinye nguhuye nkunye ngo ugira vuba ngo ufite nyine ngo mufite job natwe dufite job mufite akazi arenda akagira niba umuntu ko yahindutse sibyo ukuntu numvishije nyine umujinya unzemo sinzi ahantu waturutse umujinya bitafata agasuta bure kari gahari gasutasi kari gahari gateretse aho bitanga terate aho kubita muri ya kompiyuta nkakubitamo numva kompiyutisi meneka mbona yifashe mu mutwe kwifata mu mutwe rero nahise nsohoka niruka ndacika nambaye ubusa nambaye umwenda w'imbere nsohoka nirukanka nsohoka gutyo ngeze ku muhanda mpita mbona umumotari ati ngeza mu rugo panza wambare bebi ambara ndabona ati wapi bite motari ngeze aho nshaka kutambara si tugende urambaza iki kiri kuri kumbwira ibintu byinshi wabaye iki si tugende ariko ubwo numvaga ko inyuma ari bunkurikirane agahita avuga tumeneye kompiyuta yanjye uranacitse nanakwishyuye bitewe nirukanka ndagenda ngira nyabugogo bati nkomeza ngera ubonabona ngera baga ubonabona nuko mu gihe cyo kugerayo ibitotsi birabura naryama ngo biranze napfukama bikanga nakwicara ngahita nibuka icyuma masike imitwe ndavuga ati we ndapfuye mpita ntekereza ku bakobwa abandi twajyanye ndavuga ati bo babishe ndavuga ati use ndabigenzane nezerukanye muri polisi yari muri gare ngenda mvugishwa nirukanka ati afande amafaranga
donuti nabwira ngo nabwiraga fanduyo nafize gutyo afande abafaranga afande amafaranga ibikise kuba amafaranga bayiki we uvana ubusinzi hano uye fande fande mwikenye mwikenye ati arihese ati dore bayamaye uva muri makene yabaye nk'umunarwaye turoma bitere ibyo nari imbonye babwira uko bigenze uko ari kugenda baravuga ati huza utubwire uko bigenze babwira uko bigenze barangije baravuga ati se tugende ujye kwatwereka afashe panda gare turagenda nkuhazi nk'umuntu wagiye yo mazi uvuga ati bana barukore babakobwa bandi nasize mu gihe tugeze uko nakagiye twaze dusanga inzu ari icyondo yahindutse icyondo barambwira ati uri umusazi cyangwa uvuga ati ntabwo ni umusazi njye hano mavuye hari inzu igipangu cyiza harimo n'inzu nini rwose ntabwo nzi hano iyo nzu igiye rero wayibonye wayibonye ati njye nayibonye ndero bagira ngo ni blague yavuga ati noneho tubireke njye mume nimero zanyu nimara kuma nimero njye bantu ngiye kubaheka sha aya mayero yanjye ijana ndabanyaryaho nitonze nta buna stress ufite z'amafaranga ndangije bitamvuga ati njye guhindura imyambaro kujya menya uko nzabafata nangiye kwambara imyambaro y'abagabo nambara imyambaro y'abagabo ndavuga ati ngiye guhigana n'abantu basore paka mbafashe bagiye bashyikirize leta nuko umunsi umwe turakubitana tukubitanira kwa mutangana muri dewani hari abibiribwa nimuribwa ko abagamo akabari ntabyo uzi nyine urubanjye ko mbizi hejuru hari harimo resident babanza kujya hejuru muri resident ntabagabo bitaga muri she vendredi bajyayo bakorayo umukobwa umwe bajyayo bakorayo uwundi ndangira avuga ati aba bantu byange bikunze ntibabane nababonye bambaraga imyenda imeze nka nifomu kuranya nambaye igihungu n'amapira ngushyiraho gutya mu mutwe ndambara n'imyenda ya poshi bome nkwitaho na supresi ntiwari kumenya ngo ndi umukobwa cyangwa ndi umuhungu kuko nta n'amabere nagiraga ndabareba bitaba amagara ya nimero ndavuga ati ba bantu nababonye barambwira ati noneho twagiye we bakurikirana ifata motari bakurikirana ureba ahantu bajya noneho uhita utubwira turaje tubagusanga motari ati mota iriya modoka umva bari ntihagire umuntu kwitambika umva ugenda ubavizira turagenda imodoka tubahageze tubona binjiye mu gipangu motari ati icyo gipangu si binjiye muti duparikaho ari guparikaho ndababwira ati twahageze igipangu kirahari tikirahari gituvugana nta minota icumi yashize polisi zihageze mu gihe cyo guhindukira ngo tubivuge igipangu turakibura bamwe rwo turakibura noneho baravuga ati se turashaka kwibaza ahantu turi kugera igipangu kikabura kandi igipangu turi kukibona basi bajya gukomanga ka kazu basanga avuyemo umukecuru barakomanga umukecuru asohoka ati bite ibihungu bya bibiri ati abana njye babishyuye mu ntambara kuba yavuze ati kawe ati wa mukobwa we rero warasaze motari atari korewe mu gihe umusazi nanjye igipangu nakibonye igipangu cyiza cyane ntabwo nigeze ndiri mu kantu iki gipangu cyiza cyane nakibonye ati ahubwo bano bantu ni abavakuzima kuko ntiwambwira ukuntu inzu ihinduka icyondo yari inzu y'umutamenwa utumanuka gutyo nyine wambwira ati ntibwo rero wa mwana we jya gushaka abantu basenga bagusenya kuko urabona hari ikibazo kirimo umutwe wawe cyaragize ni uko ndataha muri ubwo buzima ndakomeza muri buraya nabwo mugumamo ariko si ubwo ibyo ni ikigo nakomeje mbugumamo uzi ko ari bwo buzima bwawe nawe kubaho ku itikundi utabwiye bagarafurere bawe yabatipese ntabyo nababwiye kuko ndumva nari kwirwanaho hari ukuntu nyine ibintu byose niba wari ubibwira umuntu mvuga ati reka namucike ngiye nicyo nanafata byibuze kuko urumva amafaranga niba nayakoreye barabimenyaga umunsi umwe nabwo mpura n'umusore umusore yari mwiza cyane w'umumetisi ugahunga none se ubwo ahantu Nyamirambo iracyahibuka ndeka da twe nabonye twagiye nijoro no kubazana ko bwa kabiri nabwo ni nijoro nababonye tugiye gutyo ngiye nabonaga ari ahantu nyine turi si wambwira ngo ni inzu iyi ni iyi ni wambwira ngo ni icyapa iki ni iki nabonaga gusa turi i Nyamirambo kuko nabonaga duce cy'imisagara
nkabona duciye ara kuri 40 niho nabonaga gusigamana kuri nyemirambo tugeze ariko numbwira ngo amazu niyi niyi nkabara gusa ari muri nyemirambo bivuze ngo abakobwa twaye bari abakobwa nyabakobwa basa bantu bazima twakoranaga umwuga w'uburayi ntago bongeye kugaruka kandi hapfuye benshi wari ubazi se ndarimbazi ndarimbaza amasuye akora ngo ndarimbaza amazina kuko mu buraya twitara amazina yewe y'uburayi ariko ukaba ubizi ko iriya ndaya yitwa ntuzi kwashiraga igihe ukajya uvuga ati yo ushaka zungu si muherutse kazungu yakijeye shate sindeze dikusaje wabo bavuye muri gereza sha nta kazungu wabonye mwana ati wapi eh kiva twasanga waramwishi ati se murundi nawe umbonera kirekata kuba twasanga yaragiye cyagiye wabo ati byanga byaramuhombanye bwana tushyira gutyo ariko weshi bajye apfa mu rugo rwego bakabajyana gutyo ikuzima bakagira ibitambo bwo rumva amaze guhura nuwo njya guhura nyuma nabwo kuma kwa gakecuru ni ikigina ahubwo cyari cyaje cyahinduraga igipango kikagihindura akanyakatsi buruko ikuzima bakoranaga naho hano uburyo kugira ngo batware abantu mu buryo butandukanye bimeze nkaho aho hantu hari ameze nk'irembo aho gurya ikuzimu gikuzimu kuko naketse ko ashobora kwari ari no marindi kuko ngira abana gatuzamuka kandi twahuraga nijoro saa 8 ipo nababonaga takuzamura mu modoka ijya abantu 10 vatiri ivatiri ijya abantu 10 nge n'icyo cyancanze nyine vatiri tukajyamo kinja mu gipangu kinini gipangu umuntu bakagurikiye aba yarasaze none se ya meta waje kwigurisha ndaragurishije mana we ibaze nk'umuntu wayiguze giyangana nyine yangana uko imana arandukuye we nyuma rero naje guhura n'umusore nabwo muri ubwo buraya nakomeje kubukora mbura n'umusore arambwira ngo yaramwonze umumetese noneho we naragendaga nani bere mu kabari nabangiye kuvuga ati byibuza giye Cadillac nagira Cadillac nka musanga najya Sky nka musanga sivuye umuntu utubari twose ngeze mu bitebye abahari none umuntu umwe ratinyuka tubaza ati rwo se ko mbona hari wose ngeze ma gusanga ukora iki ahita arambwira ngo ahantu uri bugere banahamenye kutis ati naragukunze warankunze ivane bibisabe ko yuhura n'abagabo benshi urukundo rw'urufite rwose rw'uburyarya urukundo rwa bose burufite ehe rwa bose rwose nuko umushyira muri kwasite ati nacyo jya mu bandi bana tubwa ati naribi ati naragukunze turakunda narambira ati arambira ati rero numva mbwi ibintu cyinshi witwa runaka mvambwiye amazina yanjye nari namubeshye ngo nitwa Suranje mbarambwiye ngo witwa Sofia uturuka Icyangugu ntababyeyi bikira ese wabibwiwe n'iki ndingira ngo ni n'umuntu umubwiye ibyanjye ndituza mbera ngo nakwenda guhubuka nakwenda guhubuka nabanza nkakumva njya meje amaribe gusubize mvarambwiye ati rero naragukunze ariko ndashaka ko njya nkurinda ati uzarinda uva muri uyu muhanda nta muntu ugufunze ahantu hose uzajya uburi ujye umenya ko turi kumwe nimita ruva niyo ati ni byiza cyane ati rwose ibaze noneho kuba uri kumwe uri ahantu urinzwe uvuga ati hari umuntu noneho ni mwiza nkaho ndukubwira ngo nzagutuza ku zuba yego kandi utahagira ryagutwikira ndavuga ati ibintu ni byiza ndumva nimisena nabikunda yashize tugera tubana gutyo ntiyamenya mu rugo sinamenya sinzi akazi akora sinzi amazina ye igeze ambwira giye ambwira yanjye uko nice avuganaga mu kinyarwanda se kandi ntabwo yagiraga amagambo menshi amagambo make wajya mu kabari ukamusangayo umusangayo nta telefone yagira ngo ndamuhamagara kandi yari umusirimu kaba yambaye congo n'ikoti mva karuvante n'ingofero y'umugara na fime hari ingofero y'umugara ni yandi imeze nk'icyo amazi yagwa hirya no hino hari ingofero z'abasirimu ubundi bagafashe bagafashe cyane cyane zikoze kwa muri congo usanye yerekana nyine nkina nzajya ntambara ndi era mu kristo yambara ingofero ayayi rap ebwo urumva twaje kugera nyine
awandi akumva arambangamiye ndaba nijyaniye n'umuntu ngo anci inyuma ngo nabibonye ngahita mubona ngo yati anci inyuma nakubonye ivuretse waba nk'ubu twizaniye hano mugahurira heze ngahita duhura bana ngara kujima y'igipangu ati anci inyuma nakubonye ariko akabikubwira wabirangije ati nakurebaga tikafata cyumuntu ni muntu ki ariko urumva ntabwo nataga ntekereza ngo ibintu byinshi wamagara ibintu ari mu mwijima abari mu mwijima abari mu mwijima abari impumyi abari impumyi pe ashira umwanya rero ugatumbwira uti sorry none se we ntabwo mwasambanaga rwapi none se wa muci inyuma gute kandi niko nyine urumva ko twe twaravuze ati tuzakundana nzakugira umugore gera bimbwiye nzakugira umugore tunabura bwa merekeje me yambwiye gatije kubyara n'umumetisi zatambyara abazungu byara abazungu nanjye ndishati umwana wa Saidi ndamamaye ndigura n'umumetizi noneho ndikarabaye noneho ariko sinzatuye sinzi n'icyo akora noneho umunsi umwe yari yarancunze igihe kuko nagendanaga ishakoshi iyo nagiraga mu kabari kamwe nkabona harimo abagabo badafite kofi nahitaga mpindura imyenda nkahita njya ahandi nkendaga nimuka amaseta niba ngiye vuye hano ndibugere hari hirya ndahita mpindura imyenda nyihindure hano ngeremo hariya nagiye nihindure nambara iyindi kirani gutyo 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 wagendaga igikapu kingana gute se ubu ishakoshi niyo bagore ishakoshi imyenda ari ishakoshi biba biri binini by'ibibigi biri urundamo bibere y'umwana kutama n'igisorori kutama n'umuneke n'ibitunda byose hanjya numva uvuga ndavuga ngo sinza aho ndi burare niba ari sinzi ukuntu ngo bibe n'igihe kapu binini by'abakora babyita ni mbese sinzi aho ndara mba bya bindi binini bibika amabanga menshi bibika amabanga menshi kibira gikapu ngo rero ukamara nge kubisema ukagira ngo hari ibindi nagira ngo nihindurire ndebe ko hari abo ndibugiye bakankunda bitewe n'imyenda n'ibwambare twumvi uko nayambaraga nawe yagendaga gafotora imyenda yakunze arangije arambwira ngo rero igihe kirageze ngo nsure ndashaka kuzansura ukaza wambaye imyenda ndavuga ati ntaribi ukambara amaherena ameze gutya ukambara inkweto imeze gutya ibyo byose byari kondisiyo ndavuga ati ntaribi bimeze gute urapfumuye ku matwi nte nambaraga amaherena atatu ku gutwi kumwe n'andi atatu hano mbese hariho imyenge itatu itatu imyenge irahari noneho nyine nkahita mbyambara turagenda ubwo yakubiye kwambara amaherena ameze gute nyine urabona nimba nambaye yari yambwiye ngo nambare ikanzu y'ubururu ikanzu y'ubururu yari afite ikanzu y'ubururu nayo yambika ubusa gahenuye yambika ubusa arangije arambwira ati ntushyireho umupira w'imbeho kari akantu cyangwa ni agashudazi ariko nyine gakoze ukuntu nyine kagasitira ukuntu igatukubitaho gakwiriye n'umwuga njya nkubona no mu rusengero nkibaza aba bantu baje mu mwuga cyangwa bayobye cyambira bikambabaza bikanacumuza abantu mwese mutwambara mujye mumenya ko ari utw'umwuga muzakinishije mwambare imyenda y'abasirikare turere barakore nta bwenge arangije nkajya nkubikarambwira ati noneho hari agasantiya gutya wambara Santiago ni kiza Santiago ni zina nkweto z'aba sitari zifite ibitaro za gitsina gabo gitsina gore ari inkweto bambara ziba zifite zibara ukarwaba rukaba ruri rwagira hano rumeze nka bote hejuru karabaye zira nkweto zirahenda ni sirimu za ni sitari yewe we Santiago ari Santiago iri bring bring itatse ikintu ajya kwita ariko ajya imyasa ntiyajya munsi y'icumi iyi cumi na bitanu kuzamuka irumva bwati ndashaka kunyamba wambara kaga Santiago kageze ku mavi ukubitamo iherena ryanye na Santiago ubwo n'indani n'imbere mu mw'imbere yarambwaga n'imyambaro y'ubwambare imbere bubijyanishe akakutegeka ni karisori y'ubwambare n'isutiye ko biraza bimeze byose ko umwe w'akintu kwambara kompli mba nari kuze kuvuga ati kuramo ndebe ko wambaye ibyo ntabwo byigeze bibaho ariko nuko rero ndahagera yaramugwambaye neza cyane ubwo narishinga ariko mwahuriye heza we yamamaga nyine kuri fone yarayifite sinzana yari yayikuye mva mamaga kuri fone ndabaze se nimero ze yazikuye ati hari umuntu nazisabye
avuga ati ngitsina bivuze ngo nimero zacu kuzimo babazizi neza ngo bring bring ndatubaza nabaye ati nyine nsanga ha yari mu nce za kiminoroje kiminoroje niyo za kiminoroje bya za Kacyiru twe nabonye nca mu Kanogo na Seneke moto nca mu Kanogo ndazihamuka aramwe ngo hano witwa kiminoroje urazi ndahazi gira motare tungeze hano bita kiminoroje ati nogera ku muhanda urahita umbona ngeze mita nsanga ahagaze aho ndahagarara mvuga ati wambaye neza yari afite urupangu ati babandi batanu yari afite urupangu ubu yari abakubye yari afite urupangu rurimo imodoka nyinshi aramwe ngo igipangu nyibamo njyenyine nta muzamu ugira ati ntawe nta mukozi ugira ntawe tubanamo nanditse bamo njyenyine butekoteze ndatateka ukoropoteze ndakoropa wirifurira ati ndifurira ajya gutangira kungira iki kuko kunembereza ngire ku busitani kurajya kuri kribine ukuntu gipangu ngo turi inyuma y'igipangu ntabwo turi mu gipangu imbere si turinjira mu nzu ari ninjoro yari ku manywa ikindi cya ku manywa se tugenda aranzengurutse anareba twinjira mu nzu ngereka intuzi ibyumba utambuka jya ubona birabengerana batubishwe na jwa ko yari bakiye ku mazaho gusa mwa ntambuka abantu urabengerana bose arabengerana ngikina ndangara ngikina ndara amavuga ati ngaho abatisheri hano hano n'ahanjye yabuye ko nshaka kugira umugore ndavuga umutima arasavuga ati shati rwose nicake mpfe cyangwa ati umugabo ndamubonye n'uyu ubwo nabwo nta rukundo ni kubera ibyo bintu ari mbonye ndavuga ati nta cyangana bamupayeho neza ntaribi tuba turagiye turicara ariko mbere y'uko twinjira mu gipangu irambwiye ijambo aramwe ngo mbashire rero naramugezeho mwite na ba sheri buri gihe yanyitse sheri nawe umuhamagara sheri se hari agakundo se wumvaga kaza hahese ntabe nari mukunda ibyo bintu nta rukundo rumwe wenda ntunakunze ko ari umumetisi wavuze uti nzakora icyororo icyororo nyine kuko byazanye bisanzwe nk'abandi bose nk'uko wahura n'ubundi ugahura n'umuntu ukomeye akaba yamukubyaza nawe ntagire icyo akumarira kipevire ndavuga ati arabaye ati sheri rero karame ati nugira mu rugo abantu uri buhasange basuhuze noneho mpita numva muri ngira basi mu Rwanda umuco wacu n'ugusuhuzanya ndavuga ati yego turinjiye urumva ko tubanze amaze kuntembereza kandi muri mu rugo akubwira ko nta bantu babana urumva noneho twinjiye mu bimbwiye tukinyuma y'igipangu twinjiye mu gipangu ahita mbwira ko nta bantu babana nanjye mpita mbyibagirwa yuko yambwiye bya biri ko yambwiye ko ari umuntu ntibisuhuze sinabyitaze avuga ati po agira ngo aba yaguhubitse nijiye mu nzu nyine ndareba hose nanze ngurukije hashize umwanya mbona kanza akamashini havuyemo ji mbona ndamweye ndavuga ati wa muntu ni umusirimu akamashini kameze gute se ngaragara akamashini kameze nk'agafigo mbona arakanze ji iraza ndavuga ati umuntu w'umusinzi yanyweye ji biragatsindwa nakanyweye kubera ipfunwe kuko nkumva birarura numvaga birura rwose agati ibintu ari kuma ishintu ukuntu iryoha numvaga ibiha kigiye mu gihe cyanyera abihaga ko bamenyere ibisharira nigira umwana mwiza shagira ngo nundi umutagatifu wahe nkajya mureba nkamara ku kirenge njye ndi kunywa yaje ndabona ku mwanya umuntu icara muri diva ugakira gutya akaboko ndimo ndamureba ngiye kubona numva ikintu giturutse hano inyuma ya diva kimuzeho hano noneho mpita nkebuka gikebuka nsanga n'inzoka mbona n'inzoka nini wambaza ngo inzoka nini inzoka nini ifite amaso areba nk'ay'abantu noneho nyibonye ubundi mu mateka nzi ko nta nzoka igenda kuri sima nta nzoka igenda ku makaro inzoka yaragendaga genda mbona irazamutse mba ndikanda nigera ku ruhande ngiye ku ruhande afata isheri w'umurira wowe ni umuntu ntangira kumva ururimi itajya kugubwa na bati ndapfuye noneho inzoka y'umuntu ibaho ndatuza rero ndagera ku ruhande mugihe ndi kwegera ku ruhande araza arambwira ati shiri ubona umuntu w'imutinya rwose bisubize nta kibazo ntese nimuka uva mu ntebe nyicara mu yindi
niciye mu yindi yanzukire zamuka neza nayo yicara muri yantebe aho wazo wicaye irangiye tigira gutyo umutwe hamwe nageze akaboko bonirebanye na bosi wayo bona bari kurenga bana bameze ngo rukwicara amasiri kuvuga ati se abantu bari kurebana inzoka n'umuntu bakarebana bakicara amasiri nkajya ngo ajere kunganye bareba bati sha banzoka we nta n'intwaro nitwaje iribuze kundabara nta n'ikimara wajyanye reka da nasa nti gusura sheri nambaye neza bamaye conditions nimeye kujyanisha koshi perese telefone yonyine urumva nta kindi kindi nuko arambwira ati sheri tinakubwiye ngo umuntu ubisange mu rugo umusubuze uyu niwe muntu rero musome musome hariya kwitama none narebe itama ry'inzoka hari inzoka igira itama komusomana we dore ko dusomana cya nararebye mu itanguru iyo foto yanjye n'inzoka kugira ngo mbashe kubana n'uwo musore shaka mbisoni ziranyishe yewe we sheri ni babarira mbabwe ibintu byinshi avuga ibintu byinshi aranyingira bati do shani mbere ukundo rwanjye narushingiye ku nzoka turureke turekarekareke njye nsome inzoka uraho ngaho kuki se watamwe ngo usome romero yitwara na diriri nawe ati ni gute watamwe ngo usome ukamwe ngo nsome inzoka we sheri ngo ngomba kubanza gusoma buriya ni umuntu kubona kunsoma nyine nakwiye ko nzakugira umugore uzaba wanjye ibi byose ni ibyawe numva ninjye ugari kunera bati sha uyu muntu nawe sinzi numva umutima uri kumbwa ati hafi utasoma iyo nzoka hashize umwanya rero mbona ndarakara bati ngingurira nigendere usheri ngo birakara nabwo umusome hano kwita amashiri narebe inzoka niri kureba nkabona natamigira sinigiye isoma igahita yasama igahita imira ndaba nziza iki sinigiye kuyagira igahita incira ndaba mpfuye gusa mpita nibaza ibintu byinshi kandi ubwo se nagomba ibintu ni ibintu byabayeho cyangwa ni inzozi uri kutubwira waroza ngiye ni ibintu byambayeho mu Rwanda nyiri mu Buraya mu Buraya nyiri mu Buraya byambayeho nuko ashize iminsi nuko nyine muri uwo mwanya mbona ari imyoje yarandi bishiri ngurame mu kiye kunukuye nagwe ko nzakugira umugore none ngurame mu kiye tubati nacyo gumana urukundo rwawe nyingurane itahire nanarakaye ntandarakara ndarakara ndetse burate atakengura mtansoka nta mahana ateye nta nayo none se iyo nzoka yo ntago yagize isoni ngi bareke yigendere turake yagumye kwicira mu idivu Ese ubwo inzoka yicara mu idiva gute? Aru nyine yaruriye urabona ngo nyine kumwe igiye neza igena gutye. Mbonera zamutse mu ntebe mbonera izinze isishinga umutwe gutya aradushyira akaboko. Neza nkaho ari umuntu igonde ki ijosi ikubitawe kunuza bate mpaye. Nese yangaraga nka gute? Yari nini. Iyi nzoka nini. Yangana n'akaboko kawe nibuze. Akaboko ni gatonya cyane. Oya kose. Yewe shani banza ari nkigiri kaba kangana nk'igi bukangana gutya yaba ari nk'igi yari inzoka nini ifite umutwe munini munini kuki tayisomise ndareba se jana ndumva niyo hantu nasabwa ati imana ku isi y'abazima nta musore nzoye gukundana nawe niyo mpamvu rero nyuma rero naje kuba muri ubwo buzima nsaguhura n'umugabo wasohotse nasutse gutya nyine mubwiye ngo ntabwo urukundo rwanjye nawe dushingiye ku nzoka gumana urukundo rwawe arambwira ngo urampemukiye ntangije aranyingura nigendera mutarwanye icyo gihe nitse iki gihe sinongeye kumubona mwa wategeye huvayo utegane nari bwije cyane warabatinzeyo nose rero twagiye ari kumanywa hafi masaha cyenda navuye nka nijoro ugiye kunajya kunembereza ubusitani n'amamodoka yafungura nimakontaki yayo ambwira ati sheri tuzatujyana aha tujyana aha yezwe nkavuga ati noneho ngiye kuba muri paradizo mwene ntuza ndakize mwene sayidi rwose ngiye mu bicu ati shati zatamanuka iwacu cyangwa ngo nzipareka ku murongo yewe kumbi nize kuzima zari zikuzima none se kuko barafite n'akajaride keza jaride nimbuzi jaride irenze na jaride hari ukuntu bakora akajaride ndetse mbari by'ikuzima griffe gabana shyize n'utuntu wagira ngo uvusugire amatsiko yo kuba wakandagiramo cyangwa ukicaramo kivatize hano ugakore cyangwa nyine yo bashaka gukora agasiporo mba ndi hano nkumva kano kayaga ateye ibiti bimeze ukuntu
kariko wareho umuntu ko umuntu afite uruhu nyine rumeze ikintu rumeze neza n'umuntu mwiza nyine yee kwa n'umuntu mwiza ako bi mutima akora shitani kuraze kubava rero mbone ngo meza aragukingura mu nzu usoka no kugipango arangira rakinga arangira kinga yarambwiye ngo urame mukiye akini yambwiye nani kiri kigize nkuraho yangwanje ndarengana amazina yari ayazi nta naye mubwiye nese mwakundanye igihe kingana iki kwamara igihe kinini kuko shara amazi nk'amezi nk'atandatu arije gutyo oya oya ibwirwa kigiye tarinkiye yo cyari mu gihe cyo kugira ngo tubisoze tube umugore n'umugabo iyo rugiye kurongorwa eh none ubwo urumva bukwe nabwiciye kuri rya nzoka cyangwa ngo urumuzimu mwiza mba ndi ndakagine rakagine keza gasteresheje abanyakigali ayiwe imana nyine urumva ko imana igenderinda umuntu mu bintu byinshi eh nuko rero nyuma nagiye ndabwe n'ibibi byinshi wateze moto ntabwo wibuka urabona harya wambwiye ngo waciye ugende waciye ngo naje yarambwiye ngo imisanga kiminoroje ndega sinza hane urumva rero kwerekwa uburi cyonzi nuko kiminoroje bavuga ko ngo habahungereza bakubitirwamo ngo nibyuma nakuze ndo umwana nibyo kiminoroje ne yambwiye ngo parike fata motari ndabwiye ati kiminoroje rase mwaciye hano kuri ambasade y'abanyamerika twaciye nyina hano tuza twaciye hano kunoza Leuve Cadillac ugacana kuri Libo ugahita wambuka hariya mu ugaterera ku buryo hinguka kuri ambasade y'abanyamerika ti hanyuma zuga kataye nyine kuko yari saa 9 z'amanywa mubwiye ndi kuri telefone abwira ati manuka twanakiye no mukano kuko nabonaga no mukano ngo tuciye akano ngo kahe kara ka gikondo uturutse he buce hano za sky kebis twaramanutse turiye turamanuka sky se sera mu mugi akomaze nagwahe tuba turamanutse turazenguruka simana ngubana nyine izi bari kunkisha me nubwo amenze kiyemo kandi nararaga ijoro ati sanga kiminoloji byeze ku muhanda ndabona mite mbona n'inzu ati mbabona nese uyu munsi wa kiminoloji ahiri urahaze sindana njyayo pretse uwo munsi urimo ngo kiminoloji sindana njyayo ngiyewe na menye ubwenge bavuga kiminoloji na hantu bagufungira ugakubitwa n'ibyuma ntago bise iyi nyeganyeza kigukubita hirya wanyeganyega kigukubita hirya cyose ndabizi ntabyo nzi yaramwe duhura kiminoloji niho twahuriye ninjira mu gipangu nsohoka bwije ngo masanga saa 5 zijoro se yee kari bwije nese warariye yaje niwe nariye yonyine none suka kuva saa 9 kuya saa 5 wari kumwe na shere bamukuri kuti kumwe na shere nyine turi muri enjoy urukundo kwari urumva ko urukundo rwari rwabaye ibamba abantu bakundana ntabwo inzara ibarye niba bari mu rukundo hanyuma se akabasa kamate iyo nzoka yaje ryari nyine yaje mugera ndi kunywa yaje turi kuganira akiri kare se mwana we mwaramaranye amasaha menshi urumva ko nyine kuba uri mu nzu ntabwo ndamenye niba bwije cyanze cyo rukora sose ngasanga bwije cyane ndaza rukora kuri telefone ngasanga saa 5 zageze vuba ko twamaze umwanya munini tuganira kisha muri murebe iyo nzoka nzoka mwamaranye nk'iminota 10 nibuze yego tuba kwa naramaze imwe iminota 30 tudiriringa ni nzoka ntabwo mwigeze muvuga na se nzoka oya nabo yavuze nzoka dukona kubona ziramya akarimi nyine hari abangabana iso ya karimi gutya kwa karimi gasatu boneke bayireba nka bosi wayo ngwana barabye ate kusheri tuwasumye uwo muntu mwaje nka mure ariko se cyensoma inzoka kandi nduza ari inzoka none se ntiti narakarawe ndakuri kwita inzoka kamwe yagita umuntu urumva nyine urumva ko yako ariko se akavanga ni inzoka yari kubizira ko bari babiziranyiwe kina yitaga inzoka ko ntagiye ngo nafite nayo urumva nise ubwo yari ndende yari ndende ariko ntabwo ari ndende cyane gusa ari byibushye yari byibushye ari nini ifite urutwe runini rwose buri urutwe rwajya ngo n'urw'intuzi mbone kuri ngo nibimeze ifite urutwe nk'urw'ingona rwakuze rwabyimye ifite ibyiso kati none se ya miti wa muntu zarera guhaye wa mukecuru aho ntabwo yakoraga ese ariyo nari mfite mu ntoki yari iri muri njye mu mubiri aho ngaho ntabwo yakoraga rero narese hari icyo harwo yandiye se ntabwo inzoka yandiye ariko ntibuze ntihanubwo yari gutuma umwegerana nayo yo uruba ko naje nkicara gutya agatandukanye inzoka muntu utarukanye inzoka nyamaswa hari inzoka y'ishyamba hari inzoka y'imuntu
Kuko rwa twaraganiriye
Groba kageze muri rogi atambwira ati ndashaka kumukobwa bari baramurangiye ko agomba gushaka umukobwa wo muri Afrika. Utaratyara akareho bajyamana niyo tagira ikintu kuri papa gusa yamurambitseho bwa burwa bizate bumuvaho bujye kuri uwo mukobwa. Nkuko nawe yabwandujwe na nyirabo. Noneho arambwira ngo umwiki ndabuka tishati ndaje nzimwe timureba. Ndebye ukuntu akabariza gafunguye n'ukuntu imbandari z'amafaranga zipanze ndavuga ati shehe amabandari ngiye kuyiba cyangwa nyarye ndavuga ati ngiye ntabwo njyanywa inzoga za rufuro atunywa iki ati nywa Smirnoff ati ariko muri iyi minsi nashaka kunywa amarura kuki unywa inzoga zikaze kandi uri umwana ndavuga ati ngiye izo zimbashe ndavuga ati genda uyizane kandi yari ihenze bunara yizanye kwese ntabwo nk'inzoga ati wapi ntabwo njyanywa inzoga njye gute se utanywa inzoga buribwe se bunari ntaramenye ikibazo afite ariko nk'umugabo umuntu ari kwicara shaka ikibazo se wabaye iki ubwo ngo urikundya iyo ndaje mu masi mu kanya ndagukumasiriza uraba muzima tuzi ashize umwanya arambwira ngo ngende nzanire amazi bona nkwe imiti igomana nk'igikombe cyuzuye bimwera icyarimwe bona afashe n'urushinge ariteye none se iyi miti yose nkwe ni iki ni y'uburwayi urwaye ikize aracejeka uru rushinge se durungabanyiriza umuriro narakuramo ipantaro bayambaraga igipantaro nyine iki kibigi kitamukoraho ndagira ngo ati se none se kuvanga umuriro kandi nkaba mbona ubugenda navuga muri ufite umuriro aragenda akazerera bikizangango wapi uje kuruhuka nyine ngo numva ngo umeze nabi arangije turicara nawe mbifumbuye gute rero ndamweye ndamweye inzoga zimaze kungiremo ahubwo nkajya mvuga ati kari akavari ziraza kugaterura ndaza kuvugana na manager cyangwa sekirite ukora muri residenti nze kumuha amakeye ntarike nka mupase nze kumukiga kugira bizwe ko kwinjiramo bo utanga ibyangombwa ndibandaza kwaca bazavuga ngo nagwa zigiye yagendeye no kukumbi we najya sinzira uhora kanuye arangije abazimije itara jimije itara nawe ati cyuzimije tigere brasi ngunda kwana umwijima ngiye ngunda kureba umuntu nkareba umuntu turi kumwe uwo ari we n'ibiba nkabireba mbireba nkareba nimba uri umuntu cyangwa utari igisimba ndiba ati urabona ko atari umuntu ati ndakubona ko uri umwana w'umukobwa ati none se uri umukire w'umugabo ati we nandi w'umusore none ukumbi yarizimije kugira ngo nukuntu akuramo ipantaro rwa rushinge yiteye nubwo kugira ngo nyine bwa buribwe bwamuryaga cyane bugabanyuke ndavuga ati uyu muntu nawe yarashangaye araza noneho aramwe ngo noneho ugiye kunzana andi mazi ndagenda ngiye kuyazana nsanga yakuyemo ipantaro njya kinye swime nyine abona ko ziba ziriho abarimo za swime noneho abazimije itaravuga ati zima itara ashaka kwiryamira ndazimya nawe nkuramo imyenda ndacyama ninjya mufurashije ninjya mutangiye mwiyenzaho ugatereka mwiyenzeho uyu muntu mbona wiryamiye bicokoze ntacyakoze kandi aricyo cyanzanye none se ubwo ko yarakuvanye mu kabari uninde usigusigariraho wari unsigara maze kubibwira amanage tuvuga ati hari serivisi hano muri resitenti bansabye ndaje harabaye ukagira ngo ni serivisi koko ntabwo yari abizi ko nyine nabigiyemo ibyo nyine ariko namubeshye nyine ngo hari serivisi ari kuhakora nuko mwiyenzaho sinzi ukuntu yatushije manuka ku mana yanjye ahita mfata akaboko ati kumfashe ati hafi mpita mbyuka ncara itara nakubajije ngo uri umugabo cyangwa uri umusore ariko sindame ikibazo nuko ari gushinyiriza ndaba ati basi wikenda nkumase mugongo by'ibizere kwabyo kuri muzima ngo oya ariko ubona ko afite agahinda karamwishe arangije arambwira ngo babona kuko nakomeje kumwiyenzaho shinde namwiyenjejeho muri make ndamukarisa bitandukanye hose kujya ndebe byiza mbwira amabanga y'ikibazo afite ashize umwanya arambwira ati rero
wa mukobwa wa rumurame tikubereke ahita kubira Yesu ni Yesu nese gira ubwoba wonje nge nese ndirira atari nange biriho nubwo ati wabaye iki gera tunyutse itunyutse kubaye iki abaraturitse nararije arambwira ngo ahani mu bihugu by'amahanga nakoreraga naryamanye na mabuja w'umuzungu n'uwanyandije ino ndwara vuga ati uwo muntu acyariho kugeze gutya taracyariho none se kuba ruzi kumeze gutya wari gukoresha iki ati ntabwo nacyo nari gukora nagira gusa byibuze ngo urambike niyo nari kurambika gutya gusa hejuru yasengira icyo nkora ari gutukira abona burwaye sinitaye ngo ararwaye zafata amafaranga ndigendera teto kuba ntibyawe shi tawe gatye cyanda usigaho ngaho ndavuga ati kwise ndavuga ati imana bwirandenze ikabuti nisanga nabwo nasizuye navamvaye banarayicyuye uwo musera ababaye afite umuriro ugira ngo malaria ntabigire umuriro urumva rero muri uko muri ubwo buzima rero naje guhuriramo n'umugabo ariwe tubana umugabo wanjye gataratu niwe tubana karabaye hose naho bakoramo abagabo bigakunda yari umusore nawe ndi umukobwa yariyo ya myaka 17 byose nabikoze ntaragira imyaka 17 naciyemo byose ncitse intege imana ishobora byose warabiteka ahwi ndumva ndemeye umwana myaka mwana imyaka 16 niwe uduhaye ubuhamya bungana ayiwe abantu bararushye abantu basenga mareka dusenge iyo ubyibutse ntabwo wumva ugiye gusara mbambwira imana ati have shitani aranyanga iyo wakoreye shitani nawe ntabwo yaguha gahenge igihe cyose barangaba bitera bavuga ati wowe warankoreye imva nguhe wari umukozi mwiza kandi mushimisha aramushimishaga rwose ku kazi ka satani ariko amaherezo y'umukecuru wo mu barega mwatandukanye ndamusize mitanze mu Rwanda nyine sinongeye gusubirayo ntabwo nza amaherezo ye niba ariyo nsimbize kuva nave iwacu sinasubirayo kuva vuba cyangwa ubwo reka ntabwo ndasubirayo wavuye uryare imyaka 17 irashize ubwo ni 2004 ubwo urumva rero muri ubwo buranye nakuyemo umugabo nkuye muhuye gute se nawe mwarahuye muratereretana nawe yaranyeretse nyine nk'uko watereta umuntu ngo nateretwaga n'abandi turagenda ariko ntiyanyishyuye ntabwo yanyishyuye yarambwiye ngo ndaje gifata ikijama cyanyishyuye nkitahira bite byacyo arangije yarambwiye ati ndaje ntutahe bigera cyo kugira ngo njye gutaha mbona araje azanye isafuriya n'ibase n'isahani n'igikombe n'ifoke n'ikiyiko n'umwuko n'umamiyo arambwira ngo ikiri cyo arayifite ashaka kujya kugira umugore gutyo mpita numva ncitse intege mvuga ati uyu muntu ndebera nararanye nawe niriwe hano iyi nibyo aje kumbwira ngo niyo mpano nayigufitiye nababaye mu by'ukuri atari ukuvuga ngo ngiye kubaka urugo rekareka ngiye kubyibuza ese kutaha isi ufata ko yawe wari ufite ngo witahire reka se mpamvu impamvu yari mwiza namukunze yari mwiza namukunze pe namukunze ariko nakunze uruhu nakunze uruhu nuko yari ateye reka ubundi nyine dukunda ndetse ko ari uruhu tubona tutabona inyuma n'amaraso epfiriya twibonera uruhu yari nakunze uruhu ari inzobe nararaye kuvuga ko sinjye nshaka umugabo w'igikara yashaka umuntu mugufi sigira ashaka umugabo unanutse ndabatirekarekare ndashaka umugabo w'ipogari w'inzobe uringaniye itari mugufi itari na muremure cyane ubu uramubonye ndamubonye ahita ambwira ati ndaje kugira umugore mutaziranye ibindi byinshi gutyo byaje ku isoko nk'abandi gutyo arambwira ati ndaje kugira umugore ntagukunze ni kwese mwese ntagukunze umunsi umwe wankunze umunsi umwe nawukunze igisubizo ni cyawe bitari ati uyu muntu mbwiye ngo yankunze kandi nawe nakunze ku ifesi reka mwihorere ngo nzajya muca inyuma tubana muri ubwo buryo mvuga ati ntacyo wenda bamparitse gutya mbafatiye agahezo ariko uzajya urenga ndenguka karabaye
kuruma nyuma ni make twabanye narakizwa nyine yajya mu kazi umukanishi yajya mu kazi naye ngatane namagare birandevu byanjye ati buri ticyaka kiranyishye imbavuye mu rugo samoya ndataganye ngiye mava sambere nyuma ari butaye saa 12 saa 11 nabangarutse nkundi gikeze turiye ki nta gutimbagure ekerekereke nze yabaga bizi nge naganagiye mu bagabo banje nayo yagiye mu kazi nagera mu rugo saa 11 nuhoga nkete nikira mushyashya yaza ati shiri karibu ndamye byabaye ku myaka 17 urutangiye kumva ko waba umugore nyina nina natwite ahubwo ndabwana nabyaye njye umwana wa mbere bivuze ngo yiguteye kuri 16 rero yine kuri 16 ndi afikuza 17 ndabyaye neza 17 nyifite hanyuma se wumva ubaye umugore birakunda nyine ariko byagahezo gufatiraho umuntu kopi nyine akavuga ati we namwitendetseho ariko byigiye gito nyine wumvaga umukunze gusa nari nkunze isura nuko ateye ariko ntabwo sinari narebye kofi ndebe uko ukatewe kareka ndari gukomeza warazibonye nizi kuze ndabaye ati ndimba ari abantu ishi kofi narazibonye ishi byo rwose we nuko nyine tubana gutyo mu kubana nyine turabyara umwana wa mbere arapfa wa kabiri nayo arapfa nibwo nahise mpfa mbona agakiza rero mbona agakiza nabwo biturutse kuri we turwanye turarwana muciye umunwa mbona agakiza ku munwa w'umugabo inyemerera nkureke utahe dore amasaha yakuze tuzahera kuri icyo kibazo cyo guca abantu mu nda taha ayiwe Imana iraturinda ku rwego ruhambaye twaba turi abakiranutsi cyangwa turi abanyabyaha njya nkunda kwibutsa abantu nkababwira ngo mu minsi ishize umwaka ushize ujya kurangira rwose mu mezi ya nyuma nibwo Imana yambwiye ngo urukundo Imana ikunda umukiranutsi wa mbere ku isi dufite twabarazwa batuye umuntu n'umukiranutsi ni nubwo akunda umunyabyaha wa nyuma twagira ruharwa ku isi muri njye nese mbaza n'Imana ubu ni umupfumu uri mwiri muri guterekerera wasarishije abantu wagize gute nawe uramukunda nkuko nkunda njye nese nibaza gutyo iramukunda iramukunda irambira ngo rurangana nta n'umwe urusonge undi ikibatandukanya nuko umwe arumenya akarwakira undi ntaba arumenya aba reka mbivuge gutya nicyo kintu cyase kinteramo umutima wo gukunda ubu reka mbabwiza ukuri nsige numva nkunda abarozi n'abapfumu kubwego nta bisobanura kandi narabangaga njyewe narabangaga franchement numvaga mbwira Imana kuki utabica ngo bamareho ariko uyu munsi icyo gihe nibwo numvishe nibwo nasobanuriwe umuruho barushye nta mupfumu n'umurozi bakwica kubera ubugome bakwica kubera igitugu niba bashaka kugusarisha ni ukubera ko nabo nibatabikora bari bupfe yego abayikiza mu yandi magambo mujye mutekereza kuri uyu mupfumu urara mu irimbi waguha akazi ko gukora mu irimbi ari amasaha wabyemera uri umuntu muzima akareka nta wabikora ariko we agiye mu irimbi yambaye ubusa imvura irimo iragwa hari ahantu injoka zishobora kuba murira kuko barazimu ntibazimurinda hari ahantu yatsikira hari n'uwo nigeze numva ngo umusaraba waramuturubitse munsi y'ikirenge uba wumva ari ibintu barushye ntabwo rero bari mu irimbi kuko bakwanga ni igitugu batwajwe mwene data unkurikiye nushaka baba barakoroza ubu warahinamiranye ariko si urwango nk'urwango nk'urwo abantu babiri bashaka kukwangana oya ahubwo ni ikibazo cy'igitugu nawe kimutwaje iyo muzakunda kumva ngo imiryango igeze mu kwa 12 hari abantu bagomba gutambwa bitambo natagutanga nawe aragenda inshuro nyinshi abikora yirengera ntabwo ari ikindi ni ubujije arimo ariko ni igitugu byatumye mfata umwanya wo kubasengera ku manywa na nijoro uko mbonye uburyo mpita nibuka indaya njye nageze muri Kigali Kadirake hari itakibaho simbizi kuko njye Kadirake ntayo nzi usibye kumunyereka ngo hari yarahahoze ariko uyu muhanda uca Kadirake kuva ku mazi uzidutambika uko mpaciye nijoro masanga indaya z'ibyiciro zambaye amasengeri n'amacikopa gusa nkahaca ntitira kuko muri Kigali aho nabonye haba imbeho nyinshi arirahaba cyane ni hari ahantu aha hantu uvuye hano kuri isco mbone hano bitwaga harya ni muri Kanzayire
ukata kuri rompo ujya Nyabugogo karagace kabamo imbeho irutanda hose nabonye mu Kigali simbizi ariko aya mimbe hiteye ubwo nkasanga abagore abakobwa bambaye amasengeri n'ama boxers nkumva gahinda karangisha nkabwo uyu nawe akeneye umuha amafaranga gusa akamuvana kuri aba bantu bo bararushye niba hari abantu dukwiye gusengera nibari abantu kugira ngo umucyo w'Imana ubarasire basobanukirwa urukundo reba impfu wasimbutse ntabwo zigira uko zingana kuko byanze byemeye karaganga kawe kare kujya muri haramuzi eh muri haramutsi igitanda nayo kawe karagiye mu nko twagiye abandi kabiri byarashobokaga cyane ko iranzo kuyisoma mu buryo cyangwa bataguha gusoma inzoka ugasoma icupa ariko naryo ari inzoka kuko niba yarashobora kwihindura inzoka ashobora kwihindura n'ikindi erega nababarenga bagomba ko barakuriye Imana irahambaye ku rwego rukomeye umuntu nkurikiye ibyaha byose waba waraciyemo cyangwa waba uri gucampa situation yose uyu mwanya uransubwiye Yesu ngo Yesu ntabara gusa uvuze ngo Yesu ntabara yagutabara arabikora ibindi biba bisigaye nibyo gusigara noneho umwemera ukanamwizera ariko nibuze kukutabara bwo yagutabara kuko Yesu ntatabara abakiranutsi gusa n'abanyabyaha na cyane ko Satani adahiga abakiranutsi gusa n'abanyabyaha arabahiga ku buryo gucirwaho yakwica nuko umuntu bw'Imana akomeza kukurinda irankote bayaraku barayirire rwose kandi kuri Satani abayungutse kuko ababonye ubugingo Yeye abonye itambo kizima. Yego aba kibonye rwose kitazagira ingaru. Ndongera kwingengira abantu musengere indaya. Izi ndaya ziri ku muhanda ari zitwara abagabo ari zidabatwara ngo ariko bararushye. Hanyuma munazisengere kubera ko zicwa nabi. Njya numva abantu bagiye muri bihugu bya Oman, bya Saudi Arabia, bya Kihafaho. Bajyana gukoreshwa uburaya ari nabo babana bashaka ko ariho bajyanwa bamwe bakuyemo mu matrix kuko nago bari bagiye kubyina gusa kubyina naho ntabihurira na matrix matrix bayikoramo kugira ngo utazagutera inda gusa ukastresa abakujyanye ariko kandi tunasaba abantu mutanga amakuru muyahereta mu buryo bwaribwo bwose kuko turabakozi b'Imana bakora mu giciro bitandukanye njyewe ndo umukozi w'Imana mvuga ubutumwa bwiza ariko ari umukozi w'Imana ukoresha imbunda nawe ni umukozi w'Imana ni umukozi w'Imana ukoresha ibyuma kwa muganga kubaga kabyara umwana muzima cyangwa kagera gute agasanasana iminsi kicuma mu bakozi w'Imana dufite leta y'u Rwanda nayo ubwayo ni umutegetsi bwashyizweho n'Imana mwabyanga nkabyemera ni ubutegetsi bwashyizweho n'Imana kuko ni ku ijambo ry'Imana rivuga hanyuma mushyikiri mwibuke gutanga amakuru ku gihe nk'iyo myaka ibyo bintu byo gukora mu matrice buryo bimenya kare ugatanga amakuru bari abana ashaka ko barengera wenda azavuyemo ariko bakarengerwa uyu munsi ugize nk'amahirwe gukora numwe mu bari barya wagiyeyo warira ntekereza ko zandaya watanze zarapfuye kandi abantu barazibuze bakagira ngo zifungiye hari izindi zifungiye hariya ariko rurindi bikuzimo barimo baracelebratinga mararezuma ntabwo leta yemera abadayimoni n'imyuka mibi ariko muzadusobanura igituma mudaca bamasaha niba mutemera ko bibaho kuko iyo umuntu ambivuga ndabizi neza hari abadepite badukurikira hari abasenateri abaminisitiri bakurikira behura ndabizi muzatubarize kandi icyo mpara nkivuga mu Rwanda abayobozi b'u Rwanda mwese muri abanyarwanda dufite bagirundi Rwanda turabazi tuza abarozi tuzi n'abapfumu uko bakora ariko igituma mudatora amategeko arengera abaturage kuri ibyo bibaraga nabwo ni ikindi kibazo gikomeye kuko niba leta y'u Rwanda byarari nane guca abamasayi mu Rwanda kandi gaca abazungu z'abanyarwanda bigakonda sindabona mu masayi bampakiye muri pandagare ntabwo byakonde cyane none basiga baraje no muri karitsiye yacu no karitsiye yacu ntabwo agendwaga n'abamasayi bose baranyagiye babaye benshi hakubundi bubabwe ambasaderi wa Tanzania akabusubiza iwabo Ntabwo byakunda nese. Njyewe nandi muri salon ndi kwiyogoshisha ibintu nabonye umasaha akora muri salon. Nandi hari Remera. Handi Remera umuntu hari ibyo ndi gusa. Ndavuga nteko leta y'u Rwanda tukije baba type. Niba mubona ko bitashoboka bizutwumva inkuru ngo umasaha ingo yatwitse zira feruje za
zo kumuhima ngo umusayinga imodoka yanze guhaguruka nibindi turabyumva nuko twa tutazi niba rukuri cyangwa atarukuri ntago ariyo twabonye ariko ibyo twabonye nabyo bwanyu ntibyoroshye isi y'umwijimiriho iririyo irakora abanyarwanda musengera abana banyu kandi umuntu wese kwa yabwije nuko akikeye ni munyemerere mwezwe ku gatona kanini ndabizi neza ntago abademoni ashaka kugufata wera ntago bikunda bakora igishoboka cyose bakagufatira mu cyaha nyine uba wahumanye ejo bundi ari inkuru nahoze ndi gusoma isazi iyiguye ku biryo ntago ibirya ahubwo ibiciramo ibintu bimeze nk'amacango igendana bigata bifata bya biryo bikabitengagura ku buryo bihinduka nk'agasosi naho yariguye nko kumwumbati cyangwa kukiraya ariko ibyo bintu ni ibintu bitaboneshwa amaso birebeshwa na microscope iticira ko ibintu byinshi ku buryo bita bya biryo iguye mu bita byoroha ku rwego rw'ibirya byoroheye ari nabo rero ibyo bintu iciriye ho n'ibyo bihinduka twebweka twica ni nako satana akora ku muntu yagiye kugufata agira umwanda runaka wanza kukwanduza kugira ngo nyina abone uko agukonsoma yego ntabwo satana ibyera ntabwo bakora nago bikunda kuko kumanywa n'injoro sikwana tatatu roga siko batadutera siko atagira gute ariko turindwa n'Imana idusaba ko kuko uburyo satana atenamo abanyabyaha sibwo ateramo abakiranutse yego iyo atera abanyabyaha batera nk'utera urabona ugiye gufata inkoko mu iwanjye nazoreye mu kibuti njyamo nk'ugiye kwifata bitandukanye n'umuntu ugiye guhiga bitandukanye n'umuntu ugiye guhiga inkware mu ishyamba abantu mwige kubitandukanya ndumva nasobanurira byinshi kuri iki kintu ariko ndongera gusaba abanyarwanda muri guca mu buhamya bukomeye nk'ubw'uyu mubyeyi mwibuka gutangira amakuru ku gihe kuko hari ibintu bikorwa biri n'ibyaha bihanwa n'amategeko ntabwo ibi bintu tubikoze nko gukwirakwiza ibihuha nk'uko abanzi b'umusaraba benshi babifata ntabwo no kubwira abantu ko ibintu biririyo birahari byantunguye kubona pandagari yindi kigipanga kibura ikasanga umukecuru inshuro ya mbere ya kabiri ese umumotari mwatashye akubwira ngo yatashye atanganye bati ngaho ati ndaye bayijyanye kuzimu ntiyabimenye niko akubwiye kugwa mukobwa bakujyanye kuzimu ndamwibarira bati ni uko nyine ariko turi aho ngaho babajura bose barapfuye za nshuti zawe zose zarapfuye kuko leta nyine yakomeje kugira bakurikirana bagenda bafatira mu bindi byaha bikomeye bose barapfuye kuki wowe utapfuye njye babishe inyuma njye Kristo yarandokoye nuwo ngo nawe tutago kurokora nawe baba baramfashe bakanyica imana ntibera imana ntirobanurana ku butoni abo bapfuye ntago bakoroshaga ibyaha ndakubabindushaga ariko amahirwe y'Imana ntibiyemeye kuyakira harimo n'abantu niyo mpamvu murambwira abantu mukomeze mubwira abantu ubutumwa bwiza even n'abatinganyi muzi no muntu afite abatinganyi muzi ko ari abatinganyi muzababwira baze njye tuganire abatinganyi bakwiye kubwirwa ubutumwa bwiza bakakira Yesu bagakizwa ubutinganyi burashira ubutinganyi ni icyaha nk'ibindi hari igihe ubivuga gutya ntatavuga uvuye aho woroheje ibintu oya ari umutinganyi azarimbuka ari n'umujura azarimbuka bose na cyaha gito cyakeneye umujura arihana akabicyaremwe gishya n'umutinganyi arihana akabicyaremwe gishya Sophie mwanya nawe dusoreze udusengera tuzasukura utaha aho ugiye gukizwa ibi byose bya ruhamya bwa Sophia atarakizwa nuko nyine Imana yangiriye neza inkora muri ibyo bintu ndi umukristo nta kibazo narimo ndahiremera kugira ngo ndebe ko nzabona ubugingo rero icyo nabwira bari kunyumva cy'abateze amatwi bose nababwira ngo haracyari ibyiringiro by'uko Yesu nawe yagukura aho hantu uri umwemereye kuko twasomye ku ijambo rero rivuga ngo Yesu aciye ku mabaraza asanga umurwayi amaze igihe kinini arwaye icyaha cyose ufite ni uburwayi ariko wemere Yesu ukumva ijwi rikubwira ngo ihane ijwi rikubwira ngo ngwino ntukinangire ubu ni Yesu uguhamagaye akakubwira ngo ngwino ngukize bene Data muhunge urupfu kuko ibyanakiza kirimo ubu tugiye gusenga kugira ngo tubone ukuntu
dusoza tuzasubira ubutaha. Mana data twese uri mu ijuru, Mana yo kwizerwa no kwiringirwa, Mana rubasha. Buri Imana ifite imbaraga, buri Imana ifite amaboko, buri Imana ihambaye, buri Imana ikura umuntu umukungugu yarangiza ikamukarabya ikamusiga, buri Imana irengera bwoko bwayo ku manywa n'ijoro, buri Imana itabara abantu yaremye. Natwe turagushimiye muri uyu mwanya imirimo n'ibitangaza ukoze ku buzima bwanjye, ku bwa bene data, abo warokoye ukabarokora umujinya wa shitani, abo warinze ukabarinda imikambi yose y'umwijima. Mana wakize neza, witeka imangira ingabo, tukweretse n'abandi witeka. Shitani agitwaza igitugu, ababarozi bakitwaza igitugu, imbaraga z'umwijima zigenda ziyoberanya kuri bo. Turabakwingingiye cyane, bamurikira inzira kugira abashe gutambuka. Mucyo mwami wawe barasire, kugira bamenye ko bari mu mwijima, kandi agakiza kagataye muri bo. Ngugire ubagirire neza, ubagire neza mwami, ugire neza indaya, ugire neza abajura, ugire neza abicanyi, ugire neza abarozi, ugire neza abapfumu n'abakonikoni. Abo bose imbaraga zawe zigende zifate, ziburizemo imbaraga z'umwanzi, gore kugenda genda ukora ibintu bitangaza. Urakoze kumvishe gusenga, tuseye twizeye mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu. Amen.